Niba ari iby'Imana yo mu ijuru iguha umugisha. Nanjye ubu mba ndi mwiza, sinigeze nitukuza, sinzigera nanitukuza. Noneho iyo ndimo ndavuga amazi arameneka. Uzi iyo ngiye noneho? Ahubwo ni ugutuma ipantaro icika. Ndi kumva umubiri utangiye kuduyaduya hasi, hasi hatangiye kubyimba. Byatangiye gucira urukonda. Imikaka wagira ngo ni amasuka bajya guhingisha mu nkuka. Mbere yuko mfata umwanzuro wo kuzuza, uko nabanje kunyura kwa muganga ngo barebe ikigero cy'amazi yaretse mu mubiri, baravuga ngo yariretse, yabaye menshi. Ubundi nanjye imireko ndayiduda, yanyanyagiza, uyamene kandi urayamena ku ishashi. Yatumye ngira imyaka 40, none ndimo ndamuhamagara ngo aze anshake, yabyanze. Akora ibyo akora nyine nigendere, yabyanze. Njyewe najyanye y'amajyambere, nkora iki byose, arancika, ahita amereza itariki 30, none ntizageze n'imyaka 30 ntiyafunze. Shaka ko nyine afata akanshyira mu rugo, nanjye nkaba umugore nk'abandi. Ngwangu iki inzu byikorere yuwe karakwasa nyakuvuza induru ibirangiye. Iyo uza kuba warabikoze gutyo, simba nararinze kuzana urwanga ngo amere nk'umusazi ku gahinga. Ngaho yanika, yanika, waraboroshe, kandi ubwo uwareba yasanga harahomye hamamesa. Abaye nka data ngo urokora sha, ubwo bushuhe mu gukuramo sha. Ubu ngubu mpita nirukanka. Tega ako kanya, simbuka wowe. Waya, ntabwo nega, kandi rwose amajyambere, amamatera byose, utu dukoresho twa data na mama bagiye ku itabaro, ngiye guhita nubacyuza, baransanga ndi iwawe. Simbuka. None se mu maguru harimo ikintu gitubutse nyine gishyitse, urakarishye. Harimo inkoresho itubutse cyane. Ih? Irimo. Nyine agenda ubwira nyoko na se, ubabwira ko uyu munsi hari buze agatindi k'akahendarwe k'umukazana akamaramaza, ndaza nduruhehemure. Simbuka, nta mama na data ngira, ngenda njyenyine sha. Ngaho imara nyine mba mponyotse nasa nta na nyoko ugira, se warabahambye. Yigwa nyine ibyo, nanjye nibyo nkunda. Ntabwo nkunda ibikecuru biza binsogota mu mugongo, binsaba ibiryo nk'aho binsaba amavuta, amata atarareta. Simbuka urongora hakiri kare. Wubatse inzu? Inzira hano. Naringize ngo kuri ubu ngubu n'iyi nzu yaba idahari, twahita twifatira umwanzuro wo kwigira mu mikuku no mu miferege, byatuyobera tukajya twibera mu bisambu cyangwa mu bihuru. Mbese inzira ahari nta kibazo sha. Niba ari iby'Imana yo mu ijuru iguha umugisha. Nanjye ubu mba ndi mwiza, sinigeze nitukuza, sinzigera nanitukuza. Noneho iyo ndimo ndavuga amazi arameneka. Uzi iyo ngiye noneho? Ahubwo uri ugutuma ipantaro icika. Ndi kumva umubiri utangiye kuduyaduya hasi, hasi hatangiye kubyimba. Byatangiye gucira urukonda. None se ka kantu bakata baragakase nyine, warasubutse. Yaba irasiramuye sha, iratonoye. Hararuya! Yorararararo! Bantu birusatira, abantu birusatira, ubu ngubu agahu gahuye n'umunyutsi. Murajya hehe? Murajya he? Murakwirwa he? Ayiwe, none sasi ntabwo ndibwirirwa mbwira zino mbwebwe ngo ni data na mama, ni abatindi, nta n'ikintu. None se ko nta n'amata wababoneraho? None se aho ongeye kunca courage, simbuka, zira courage zanjye, simbuka. Hoya, hoya, kubita imfubyi wiyibwiriza kurira. Urumva se nyuma y'imyaka 30 ishize ari njyawe wakwikura amata mu kanwa? Uzi kuri uru ntazi? Eh? Uru rw'urutuye uyu rutuzuye, ahubwo ngiye ahise agenda umuvunamuyato atambwiye agace atuyemo n'ahaba. Ariko n'imbirimbiri biba byiza biba bibi, ndamusanga. Buriya wasanga atuye i Kigali. Nta muntu w'irusatira, abagabo b'irusatira bwaragorobye, nta muntu wawe ye, nta wakwijajara. Ariko muri Kigali horocyora abasore. Umuyobozi wese. Mama kana mama, nda muntu ya kanze ndebe telefone, ndebe ko aricyo niba umuntu yabona imirire y'aya masaha, ko iki kirere gishobora kuntenguha. None nk'uko nguko uvuze ngo nturi umugabo, bizakokame, ntuzigere uba n'umugabo, uragasiga ubusa. Ariko rero mwokabyara mwe, ha? Ibyo mbonye abahungu mwe bingana gupfusha imbyeyi. Ariko iyi ntabwo iri kunjyana mu mwuka. Nguku uko navuye i Buganda, nguku uko nagiye i Buganda, nguku uko nagiye i Buganda, nguku uko nagiye i Buganda. Ndamurara, ntabwo nshobora kumuhonoka, sinshobora gutuma nca mu myanya y'intoki zabo. Ariko wasanga ari aho. Ibaze hasohotsemo umukecuru, ntabwo bishobora gushoboka. Sha, iyi matera hasi, iyi matera ko naherutse iraraho data na mama, kandi ibi bizinga by'umukara byo byaje kugeraho bimera yowe. Ariko noneho urujwi yari afite, wahe, menya yarigeze kuba umusirikare. Ay, buriya imitsi yarakangaranye, noneho nangeraho imitsi yose arayishwanyaguza, irarindimukamo. Kuva adafite nyina ntagire se, ndasakuza. Umva se. Amaguru ndayanaga igihe cyose. Satani we, imyaka yanjye yose urandindiza, ariko ubu noneho ndamubonye w'igihanyanyaswa, ntafite se, ntafite nyina, ni imfubyi. Bivuze ngo yakuze afite imbaraga nyine, akingeraho aranagonora, ndanagonoka. Ya, niwe nashakaga, umuntu udafite impuhwe, ntagire ikintu na kimwe atinya, uwo nguwo niwe nashakaga. Mva musazi we. Yuhu! Ni wowe twavuganaga kuri telefone, sinabikubwiraga. Dore ngibi. Ndapanyutswe gusa njyewe ko sinjya nk'ubugore, sinjya ndya ubugore, nta nubwo njya nywa n'urumogi. Njyewe ni ibyishimo. Gabanya induru tuvugane. Iriya matera rero data yari yagiye na mama. Mama yarambwiye ngo ninjye kugura amagadi, sinijyandeye, numva telefone irasonnye. Yandese? Yewe, noneho rero data ni umujura, ni igisambo, yayogoje irusatira. Bivuze ngo niwemera nyine tukabana, azajya ajyamo agoboza agatoki, azane uhirike muri uru rufu. Ubu tuvuge ngo urwanga rwakurenze. Urimo kudiyara, urimo kuruka, wagira ngo uri kurasa, wagira ngo uri machine gun cyangwa karacinikope. Njya numva barashisha abasirikare, nibyo uzanye buno bwombo uri kube. None se ntabwo uzi ko mfite umugore? Nabaye se basi mfite umugore, nashaka umusazi. Uzi ko wagira ngo utoragura amashashi? Bino byombo bikuye he? Ushobora kuba ubyibye mu baturanyi. Ngaho sibyo? Sigaho! Rusatira yose nayibwiye ko ubu ngubu ndi burare ku mugabo. Ku mugabo wa hehe rero? Niyo wagenda ukabaza ibikona n'ibiyongoyongo n'ibyiyoni. Nyine umugabo wuhe? Ni wowe. Tuvugishwe, uje kubyina kiri wanzenze hano hari indomboro ya soro zihari. None urashaka ko njye se kugira ngo wemere? Uri umugabo wubatse. Ndubatse. Washingutse, wari ushingaraje, uza kunshingarazaho. None amajyambere yose ndayatunaraje, ndatunara, ndatibitse n'aha ngo pi. None urambwiye ngo ninongere nyayore, nongere nkatumunya ntaha. Wetoka, barakubeshya. Gatukuza umunwa muzi kukahambirwa. Wese wabikoze nkurusha gutukuza umunwa. Umuntu ufite do. Ariko ubu noneho tuvuge ngo ya ndege bita B2 yinyoherereje igisasu cya Little Boy, gihita kigwa mu mbuga y'iwanjye. Naba ndi isasu. Eh? Ntaba nari Reka isasu. nkubwire. Aha ngaha niho bisorezwa. Kubitwa n'inkuba. Wese wakubiswe n'inkuba. Banza tubyoroshye, urukumva? Iyi ntumbi y'umugabo we, noneho ubundi ngurishira umurozi akakumaraho urubyaro. Umurozi ninde? Umurozi ninde? Niba atari wowe, ni nyoko. Eh, wabaye se wowe uje kubwangaza, uje Injiza mu nzu. Uje gutoragura mu rugo rwanjye wowe, warangiza ukaza ibyo nyine. Ni gute isosi y'inyama yaba ikwizaniye ukabura gufata gukata inogo y'ubugari ngo utumbure mu isupu ugaragure ubundi urye? Rero nanjye ntabwo njya ndya isosi y'inyama, njye ndya isosi bita sauce de ngozi. Urayizi wowe? Ubwo reka tuvuge ko ari jye. Noneho fata undye. Eh? Fata undye birangire. None se wowe waba isosi ya sauce de ngozi wowe? Vraiment donc, none se, ariko reka nkubwire, ibi rero nibyo bajya bavuga. Iyo si ishashi nazanye. Waje gushumika nde? Ubu se hari umuntu uzamenya ibyabereye ahangaha nubwo ndeba yatatswe n'ibizinga? Nyine usanzwe unyara mu buriri nyine ujya. Nk'uyu ni mama, ubwo wabikoze nese data na mama ko aribo bayiraraho? Hari abantu bakuru banyara ku buriri? Mikaka, wagira ngo ni amasuka bajya guhingisha mu nkuka. Mbere yuko mfata umwanzuro wo kuzuza, uko nabanje kunyura kwa muganga ngo barebe ikigero cy'amazi yaretse mu mubiri, baravuga ngo yariretse, yabaye menshi. Ubundi nanjye imireko ndayiduda, yanyanyagiza uyamene, kandi urayamena ku ishashi. Kuki se batarebye ikigero cy'ubwenge ufite? Rero reka nkubwire, ubwo bwenge bumeze nk'ubw'ikiyiko, wagira ngo bawupimye ku kiyiko. Niba ufite bukeya, genda bakongerere kwa muganga, urumva? Cyangwa se bagukate kano karetete kawe bagashyire hasi, ujye ugendana igihembo. Ese abagabo b'ubu mwabaye mute? Mwabaye mute? Ko babaye butamwa bakabashyiraho na ngenda, uragira ngo ngukuremo amayo menyo njyewe? Ubundi si ibyo ngibyo, njya simburana nawe, kingura hariya. Ni wowe wanyihamagariye Rusatira rero ngo ushaka impyisi asoma urupfu. Okay, nange ngasoma urupfu rero. Rusome. Ngenda usoma. Hehehe. Ngo yakarenze umunwa akarushya ihamagara. Kisadundara. Yewe, uraje ubibona. Umenya ujya kudangadanga muri munuza. Nazanye ijerekani yo kujya njya ku mugezi nkavoma. Mba muko, fata bino bintu byawe utahe rwose pe. Mbabarira abaturanyi batagira ngo nasaze, sibyo? Kandi buriya iyo ukinye nimba ngo igusiga imbaragasa, ushobora kuza fata iyi mitandiko yawe. None se ubundi reba umukobwa muzima. Cyo mfongore, genda, ubu nta mikino. Nzindanyo imyaka 30, si uri kumva nshaka? Nta munsi n'umwe nshaka kurega ku myaka 30. Urabebera uba ari wowe ugenda, ariko runo rugo ndarwicaramo. Ah, uzi ko mwibonye? Umva rero. Wintunga urutoki. Umva nkubwire. Mfite uburenganzira bwo kuza hano ngira imyaka 30, uri aho ngaho uri kubundabunda mu nzu wenyine. Ngiyahumye wenyine ntigihumana n'izindi koko. None se njye Turahumana. Ushaka guhumana nanjye se mu buhe buryo? Tuvukana hehe? Hmm? Nta munani nje kwaka kwa so, nta munani nje kwaka kwa nyoko, nta myenda yewe. N'amakariso ndayizaniye. Ngayibaza ukuntu uri gutetamuka ukiri hano ku mbuga, ubwo ugeze mu nzu wahita uyishumika, wahita uyitwika. Toka kure. Ngeze mu nzu njyewe. Oya. Maroka no kubatizwa. Ubatizwa hehe? Wowe urabona padiri yaguha amasaka n'amakasakaramentu? Mwantabara mwa abaturanyi mwe. Wavuye mu nzira nkajya mu nzu. Ujya mu nzu, ugiye gushyira uwo musuti wawe mu nzu koko? Nta mugore nkeneye mwa bantu. Eh? Nta mugore nkeneye, kuko n'uwo mfite agiye kuzankuramo iyo kotsa. Kugukubita se bwo ko hari umusa azagukereramo kabiri? Ujye ubura kubatinya. Eh, ndabatinya, niyo mpamvu musabye ngo shogoshera ataha, kuko n'ubundi wowe ndabona wazankukira mu nzu. Nase genda, uwo mugore uraninya, ndi umugore ko ntazi niba ndi urubereri. Eh, uru ruberere. Simva hano. Ntabwo nashaka uruberere. Simva. Mwana, ibyo bintu uri kwigira ijajara, ujya mu nzu ukora ibyo ukora nigendera. Muri kino gihugu kurongora ntabwo ari itegeko, kandi nta nubwo ari ku ngufu. Urikumva? Kandi ikindi cya kabiri, ugomba kuguma iwanyu, ukagumisha uwo mushyitsi iwanyu, umusore ukubengutse akagusanga iwanyu. Niba atari ibyo ngibyo, reba ubundi se uragira umusuti, ufite umusuti usongosoye wagira ngo utunze mu gishanga. Fata n'amashashi y'iwanyu mwirwa munyaraguraho. Nibe nanjye ni umusuti wese ko usongosoye agahanga ugasongosoka mu maso, umuntu muzima agira mu maso nk'ahanyakabwana. Okay, none se naba ndi nyakabwana, ubu nawe uri mbwakazi, waje gukora iki hano? Ni uguhumiriza nkahebera urwaje. Okay, humiriza uzinga amabingo urenga, reba. Ubuze uko agiragwa neza. Wajya kugwa mu mpinga ariko. Ntaho njya. Ako mwuka. Uyinjiremo. Kubera icyo abagabo bari abakera. Ni abagore bari abakera. Ubundi wowe ngo umeze nk'igisasu kirimbuza, urumva umuntu yagutunga? Ni uko gusa rwa data ni urucucu, ibiryo kiriya kibirya byonyine, mama aragenda n'uturyo abonye rugacira muri ruriya ruda rwarwo. Njye sinjya mbonaho. Ibaza ko n'icyo kintu none cyatumye afata umwanzuro wo kwiyizira, namufasha ari kunyara mu kadobo. Eh, dore ngo Abagabo b'ubu banyara mu budobo. Dore ngo Ugiriye ikigongwe njye mu nzu. Urigira akayoka kugira ngo uzandire igitsitsino mu nzu. Humura shanda, basi urukumva n'ubundi uri kwitubarika, uko wakwitubarika kose sinayigushyira. Umuntu w'umugabo ugira ubujajwa nk'ubwo. None se wowe ubwo si wowe wanyanduje ubujajwa? Eh? Si wowe wanyanduje Umva nkubwire rero, umva nkubwire rero, urukumva, niba ushaka kungwaho ndaguha nyoko pe, ndaguha nyoko. Cyangwa Ese wamaye nyoko ubundi? Eh? Ari nyoko na mama, uryoshye ni uwuhe? Njye ndaguha nyoko kubera ko ari wo. Ariko ndikuza nyoko. Uzi amagambo navuze kuri kariya gasozi? Muka data ndamwisa umurozi, ndamutse mpingutse yatandangiza. Ntabwo ushakira ikikumva. Agiye gukingura urugi rwo mu cyumba, ndahita njyanayo matera. Uhita uhera kuri ibi ngibi ujyana mu cyumba. Yuwe, ubundi nari mbizi ko matera ya mama bayararagaho we na data, ntabwo byari kurinda birangirira amara amasa, nanjye ngomba kuyiraraho. Matera mama yarayeho, nanjye ngomba kuyiraraho. Abundi nibazaga ririya joro wa matera wako ari we mama yararagaho, iyo ijoro ryageraga buriya yarizwaga n'iki? Ngaho injira. Mama data asigaye amukubita. Injira. Iga! None se ko Ujya kunyara. Eh, reka mbe ngiye kunyara, sibyo? Injira mu nzu rwose wanike iyo mikaka, ubundi uwo musuti wawe ugarike ku buriri bwanjye, noneho nurangiza uteke ushyushye n'ibyaraye. Ariko umusutwe ugira nyoko. Mbabarira gusa nyine, ariko nyine ngiye gutangira nimatera nyisase. Uracitswe, uracitswe. Ndaponyotse. None se ubundi iwanyu mugira ikibuno? Ko mbona umeze nk'urubaho wagira ngo bagucishije mu ntuza. Bitewe n'uburyo uzajya umpomba nyine, itako rizajya rigenda ryihengura akabona gashibuke. None se reka nkubaze, ukeka yuko wabaye igare se? Amapomba aba kwa muganga, ugende bagushyiremo sondo, turikumva? Jya kunyara uzi ubisoza. Njye kunyara se ndanyara kwa nyoko? Wajya se ukanyara kwa nyoko ntihahari? Umva nkubwire, izo si umeze nk'uwamukeza ngango. Ujya gusaza. Ujye gusa. Nawe azunguza aka gaterere kameze nk'ak'inkoko ujye kunyara. Nyine tutaza kugera mu gikorwa ukambwira ngo reka njye kunyara, ukaba ari byo ugira urwitwazo. Atande ibyo bikukuri nsange wabyogeje. Mana yanjye, ndagushimiye. Abarozi barajya hehe? He, barajya he? Sha warugo we, cyaba ikiraya, kiriya kigabo, cyaba ikijura, cyaba urudishyi, yaba umurozi, runo rugo ni mpaka naruge ndarugumamo, nzarusaziramo. Umva kabisa, mbega ngo inkweto iranga ikabona iyayo. Iminsi y'igisambo, ibibazo wa mugabo we. Ngo afite umugore wahe? Iyo mugira nawe bari kunyingirana. Muze njye gusase. Ako se sinari oya, ishashi ndayisasa nyuma hejuru. Ewe, hano hafite rido nziza. Urake ruriya rusaza rw'urutumbi ngo ni rwa data, rutazi aho bagurira amarido. None se ko.